Ku izina ry'Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu. Amen. Amasomo y'igitaramo cya Pasika. Uyu munsi turi mu ijoro ritagatifu ryo ku itariki 8 z'ukwezi kwa kane umwaka w'ibihumbi bibiri na makumyabiri na gatatu. Mbere y'amasomo habanza indirimbo y'igisingizo cy'itara rya Pasika iririmbwa n'umudiyakoni cyangwa se umupadiri. Isomo rya mbere turarisanga mu gitabo cy'Intangiriro, umutwe wa mbere, umurongo wa mbere kugeza ku wa 31. Hanyuma tukajya ku mutwe wa kabiri, umurongo wa mbere kugeza ku wa kabiri. Mu ntangiriro Imana yaremye ijuru n'isi. Isi yari ikivangavange kitagira ishusho kandi iriho ubusa. Umwijima wari ubundikiriye inyanja y'amazi n'umwuka w'Imana wahuhiraga hejuru yayo. Imana iravuga iti, nihabeho urumuri, urumuri rubaho. Imana ibona ko urumuri ari rwiza, nuko itandukanya urumuri n'umwijima. Urumuri irwita amanywa, umwijima iwita ijoro. Burira buracya, uba umunsi wa mbere. Imana iravuga iti, nihabeho ikirere hagati y'amazi gitandukanye amazi n'ayandi mazi. Imana ihanga ikirere maze itandukanya amazi ari munsi y'ikirere n'amazi ari hejuru y'ikirere. Biba bityo. Ikirere Imana ikita ijuru, burira buracya, uba umunsi wa kabiri. Imana iravuga iti, amazi ari munsi y'ijuru nateranire hamwe, maze ahumutse hagaragare. Biba bityo. Ahumutse Imana ihita ubutaka, ibidendezi by'amazi ibyita inyanja. Imana ibona ari byiza. Imana iravuga iti, ubutaka nibumere ubwatsi butoshye n'ibyatsi bifite imbuto zibyara ibindi n'ibiti byeraho imbuto zifitemo umurama. Bifitemo umurama bikurikije ubwoko bwa buri giti, biba bityo. Ubutaka bumera ubwatsi butoshye n'ibyatsi bifite imbuto zibyara ibindi n'ibiti byeraho imbuto zifite umurama. Bikurikije ubwoko bwa buri giti, Imana ibona ari byiza. Burira buracya, uba umunsi wa gatatu. Imana iravuga iti, nihabeho ibinyarumuri mu kirere cy'ijuru bitandukanye amanywa n'ijoro. Bibe ibimenyetso biranga ibihe by'amakoraniro, bijye kandi biranga iminsi n'imyaka. Byakire mu kirere cy'ijuru kugira ngo bimurikire isi. Biba bityo. Nuko Imana ihanga ibinyarumuri binini bibiri. Ikinyarumuri kinini kugira ngo kigenge amanywa n'ikinyarumuri gito ngo kigenge ijoro. Ihanga inyenyeri. Imana ibishyira mu kirere hejuru kugira ngo bimurikire isi. No kugira ngo bigenge amanywa n'ijoro. Bitandukanye urumuri n'umwijima. Imana ibona ari byiza. Burira buracya, uba umunsi wa kane. Imana iravuga iti,
amazi najagatemo utunyamaswa tuzima n'ibiguruka biguruke hejuru y'isi munsi y'ikirere cy'ijuru. Imana irema ibikoko nyamunini by'inyanja n'iby'inyagambura by'amoko yose byuzura amazi. Irema n'ibiguruka byose bya buri bwoko. Imana ibona ari byiza. Imana ibiha umugisha ivuga iti, nimwororoke mugwire mwuzure amazi y'inyanja n'ibiguruka bigwire ku isi. Burira buracya uba umunsi wa gatanu. Imana iravuga iti, ubutaka nibubyare inyamaswa nzima zikurikije amoko yazo, izishobora gutungwa, izikururuka hasi, izo mu ishyamba zose zikurikije amoko yazo. Biba bityo, Imana ihanga inyamaswa z'ishyamba n'izishobora gutungwa zikurikije ubwoko bwazo, n'intondagizi zose zikurikije ubwoko bwazo. Imana ibona ari byiza. Imana iravuga iti, noneho duhange muntu mu ishusho ryacu, mu misusire yacu, maze ategeke ifi zo mu nyanja, ibiguruka byo mu kirere, inyamaswa zitungwa n'izo mu ishyamba, n'intondagizi zose. Nuko Imana irema muntu, irema muntu mu ishusho ryayo, imurema mu ishusho ry'Imana, ibarema ari umugabo n'umugore. Imana ibaha umugisha irababwira iti, nimwororoke mugwire mukwire isi yose muyitegeke, mugenge ifi zo mu nyanja n'ibiguruka byo mu kirere n'ikizima cyose kikurura ku butaka. Imana iravuga iti, dore mbahaye icyatsi cyose cyera imbuto ku isi hose n'igiti cyose cyera imbuto zifite umurama, bizaba ibiryo byanyu. Inyamaswa zose zo mu gasozi, ibiguruka byose byo mu kirere, ikikurura hasi cyose, ikifitemo ubuzima cyose, mbihaye ibimera bitohagiye ngo birishe. Nuko biba bityo, Imana ireba ibyo yari imaze gukora byose, isanga ari byiza rwose. Burira buracya uba umunsi wa gatandatu. Ijuru n'isi n'ibirimo byose byashojwe bityo. Ku munsi wa karindwi Imana isoza umurimo yakoraga, nuko kuri uwo munsi wa karindwi iruhuka umurimo yari imaze gukora. Iryo ni ijambo ry'Imana. Zaburi ni ijana na kane, umurongo wa mbere kugeza ku wa kabiri, hanyuma umurongo wa gatanu kugeza ku wa gatandatu, tugafata umurongo wa cumi, hanyuma tukajya ku murongo wa cumi na kabiri, tugafata umurongo wa cumi na gatatu kugeza ku wa cumi na kane, hanyuma tukajya ku murongo wa makumyabiri na kane, tugasimbukira ku murongo wa mirongo itatu na gatanu. Nyagasani, wohereza umwuka wawe bikaremwa, maze imisusire y'isi ukayihindura mishya. Mutima wanjye singiza Uhoraho. Uhoraho Mana yanjye, uri igihangange rwose. Wisesuyeho icyubahiro n'ububengerane, wambaye urumuri nk'igishura. Isi wayiteretse mu kibanza cyayo,
ntizigera na rimwe ihubangana. Wayisesuyeho inyanja nk'umwambaro, amazi yayo agomererwa hejuru y'imisozi. Uvubikisha amasoko y'amazi mu myoma, agatemba hagati y'imisozi. Hafi yayo inyoni zo mu kirere zihubaka ibyari, zikaririmba zibereye mu mashami. Imisozi uyivomerera uri hejuru, iyo isi ukayihaza imbuto z'ibikorwa byawe, ubwatsi bw'amatungo n'imyaka muntu ahinga. Uhoraho, mbega ngo ibikorwa byawe biraba byinshi! Byose wabikoranye ubwitonzi, isi yuzuye ibiremwa byawe. Mutima wanjye singiza Uhoraho. Nyagasani, wohereza umwuka wawe bikaremwa, maze imisusire y'isi ukayihindura mishya. Ya kabiri turarisanga mu gitabo cy'Intangiriro, umutwe wa 22, umurongo wa mbere kugeza ku wa 13, hanyuma tukajya ku murongo wa 15 kugeza ku murongo wa 18. Muri iyo minsi Imana igerageza Aburahamu, iramubwira iti: Aburahamu. Arayisubiza ati: ndi hano. Imana iti: fata umwana wawe, umwana wawe w'ikinege ukunda, Izaki, ujye mu karere ka Moriya. Nuhagera uzamutambeho igitambo gitwikwa ku musozi nzakwereka. Aburahamu arazinduka, yasa inkwi z'igitambo gitwikwa, ategura indogobe ye, nuko aragenda hamwe n'abagaragu be babiri na Izaki umwana we w'umuhungu, berekeza mu karere Imana yari yamubwiye. Ku munsi wa gatatu Aburahamu yubura amaso, aho hantu ahabonera kure, maze abwira abagaragu be ati: nimugume hano n'iyi ndogobe, nje n'umwana wanjye turabanza tugende tujye gusenga, hanyuma turahindukirira tubasange. Aburahamu yenda inkwi z'igitambo gitwikwa, azikorera umuhungu we Izaki. Ajyana urujyo rurimo amakara yaka n'icyuma, nuko bombi barajyanirana. Izaki abwira se Aburahamu ati: dawe. Undi ati: niki mwana wanjye? Izaki ati: ko mbona umuriro n'inkwi, intama yo gutamba iri hehe? Aburahamu aramusubiza ati: Imana iri burebe aho yibonera intama yo gutamba mwana wanjye. Nuko bombi barakomeza barajyanirana. Bageze aho Imana yari yaramweretse, Aburahamu ahubaka urutambiro, arugerekaho inkwi, aboha umwana we Izaki amushyira kuri urwo rutambiro hejuru y'inkwi. Nuko Aburahamu abangura ukuboko, afata icyuma ngo atambe umwana we. Umumarayika w'Uhoraho amuhamagarira mu ijuru ati: Aburahamu, Aburahamu. Undi ati: ndi hano. Marayika w'Uhoraho ati: ntukoze ukuboko ku
ahamagarira Aburahamu mu ijuru ubwa kabiri, aramubwira ati: ndahiye mu izina ryanjye, uwo ni Uhoraho ubivuze, ubwo wagenjereje utyo ntunyime umwana wawe w'ikinege, nzaguha umugisha, abazagukomokaho nzabaha kororoka nk'inyenyeri zo mu kirere n'umusenyi wo ku nkombe y'inyanja, maze bazigarurire amarembo y'abanzi babo, kandi urubyaro rwawe ni rwo amahanga yose yifurizanyamo umugisha, kuko wumviye ijambo ryanjye. Iryo ni ijambo ry'Imana. Zaburi ni ya 16, umurongo wa 5, hanyuma tukajya ku murongo wa 8 kugeza ku wa 10, hanyuma tukajya ku murongo wa 11. Mana yanjye, unyiragirire kuko ari wowe buhungiro bwanjye. Mana yanjye, unyiragirire kuko ari wowe buhungiro bwanjye. Uhoraho, wowe munani wanjye n'umugabane wanjye, uko nzamera ni wowe ukuzi. Uhoraho, mpora muzirikana ubudahwema, iruhande sinteze guhungabana. Nicyo gituma umutima wanjye unezerewe, amagara yanjye akamererwa neza, n'umubiri wanjye ukadendeza mu ituze, kuko utazantererana ngo mpere ikuzimu, kandi ukaba utazemera ko umuyoboke wawe agupfana. Mana yanjye, ni wowe buhungiro bwanjye, uzamenyesha inzira y'ubugingo, hafi yawe niho haba umunezero usendereye, iburyo bwawe hakaba umudabagiro udashira. Mana yanjye, unyiragirire kuko ari wowe buhungiro bwanjye. Isomo rya 3 turarisanga mu gitabo cy'Iyimuka Misiri, umutwe wa 14, umurongo wa 15 kugeza ku wa 31, hanyuma umutwe wa 15, umurongo wa 1 A. Abayisiraheli babonye Abanyamisiri babakurikiranye, bagira ubwoba cyane, baganyira Uhoraho. Uhoraho abwira Musa ati: igituma ukabya ntuntakambire ni iki? Bwira Abayisiraheli bashyire nzira, naho wowe ngaho bangura inkoni yawe, urambure ukuboko ukwerekeza ku nyanja, uyicemo icyambu, maze Abayisraheli bagende ku maguru mu ngeri y'inyanja humutse. Naho jyewe ngiye gutera umutima w'Abanyamisiri kunangira, kugira ngo bayishokemo babakurikiye, maze ngaragaze ikuzo ryanjye, nkorera ishyano Farawo n'ingabo ze zose, n'amagare ye n'abanyamafarasi be. Abanyamisiri bazamenya ko ari njyewe Uhoraho, nimara kugaragaza ikuzo ryanjye, nkorera ishyano Farawo n'abagaragu be n'amagare ye n'abanyamafarasi be. Umumarayika w'Imana wari
z'Abayisraheli aragenda, maze noneho ajya inyuma yabo na ya nkingi y'agacu yabahoraga imbere irimuka ihagarara inyuma yabo, ijya hagati y'ingando y'Abanyamisiri n'ingando y'Abayisraheli. Haba ka gacu kamurika, ariko haba n'umwijima mwinshi, bituma ingamba zombi zidashyikirana ijoro ryose. Musa arambura ukuboko kwe akwerekeza ku nyanja, maze muri iryo joro ryose Uhoraho aturisha inyanja umuyaga w'inkubi uturuka mu burasirazuba. Inyanja irakama, amazi yayo yigabanyamo kabiri, ku buryo Abayisraheli bagendaga ku maguru mu ngeri y'inyanja, naho amazi yemeraye nk'inkike iburyo n'ibumoso bwabo. Nuko Abanyamisiri babirukaho, amafarasi yose ya Farawo hamwe n'amagare ye n'abanyamafarasi be bashoka mu nyanja nyirizina babakurikiye, ngo bigere mu museke Uhoraho arebera ingabo z'Abanyamisiri muri ya nkingi y'umuriro n'agacu, maze atera impagarara mu ngabo z'Abanyamisiri, abuza ibiziga by'amagare yabo kugenda, kuyatwara bikabagora. Ubwo Abanyamisiri barabwirana bati, nimuze duhunge Abayisraheli, kuko Uhoraho arwana mu kigwi cyabo yibasiye Misiri. Nuko Uhoraho abwira Musa ati, rambura ukuboko kwawe werekeza ku nyanja, kugira ngo amazi agaruke yibumbire hejuru y'Abanyamisiri, hejuru y'amagare yabo n'abanyamafarasi babo. Musa rero arambura ukuboko kwe akwerekeza ku nyanja, maze izuba rigiye kurasa, amazi agaruka mu mwanya yari asanzwemo. Abanyamisiri bakubana bahunga, ariko Uhoraho yararika Abanyamisiri mu ngeri y'inyanja. Amazi asubiranye atwikira amagare n'abanyamafarasi n'izindi ngabo zose za Farawo zari zashotse mu nyanja zikurikiranye Abayisraheli, ntihagira n'umwe ucika ku icumu. Nyamara Abayisraheli bo bari binyuriye mu nyanja nyirizina humutse, amazi yemaraye nk'inkike iburyo n'ibumoso bwabo. Nuko uwo munsi Uhoraho akiza Abayisraheli igitero cy'Abanyamisiri, maze Abayisraheli babona ku nkombe y'inyanja Abanyamisiri babaye imirambo. Abayisraheli babona ukuntu Uhoraho yatsembesheje Abanyamisiri ububasha bukomeye, maze imbaga yose itangira gutinya Uhoraho, yemera Uhoraho na Musa umugaragu we. Nuko Musa Abayisraheli baririmbira Uhoraho iyi ndirimbo bati, ndaririmba Uhoraho kuko yisesuyeho ikuzo, ifarasi n'uyirwaniraho
rye rikaba uhoraho umugaba w'ingabo uwagucunguye nyir'ubutagatifu wa Isiraheli yitwa Imana y'isi yose. Mugore w'intabwa kandi ushavuye, Uhoraho aguhamagaye agira ati: umugore wo mu busore bwanjye se yasendwa? Iyo ni Imana yawe ibivuze. Nabaye ngutaye akanya gato, ariko kubera impuhwe ngiye kugucyura. Mu burakari bwinshi nagize nagushije, naguhishe uruhanga rwanjye akanya gato, ariko mu rukundo ruzira iherezo ngufitiye ngiye kukugaragariza impuhwe zanjye. Uwo ni Uhoraho uwagucunguye ubivuze. Bizamera nko mu gihe cya Nowa, ubwo ndahiye ko amazi atazongera kurengera ku isi nko muri icyo gihe cya Nowa, ni nako narahiye ko ntazongera kukurakarira kutazasubira kukwirukana ukundi. N'iyo imisozi yava mu myanya yayo ndetse n'udusozi tugahungabana, urukundo rwanjye ntiruzavaho, n'isezerano ryanjye ry'amahoro ntirizahungabana. Uwo ni Uhoraho ubivuze, ukugaragariza impuhwe ze. Wagize ibyago uhuhwa n'umuyaga, ubura uguhumuriza. None dore amabuye yawe ngiye kuyakikizaho imitako, bityo nkubake ku masarabwayi abengerana. Inkuta zawe nzazubakisha amabuye atukura, inkike zawe nzizengurutseho amabuye y'agaciro gakomeye. Abahungu bawe bose bazaba abigishwa b'Uhoraho, kandi bazagira amahoro atagira uko angana. Uzashingira imizi ku butabera, ubwo ukize ugushikamira ntacyo uzatinya, kuko ukize uwagukangaranyaga akaba atazongera kukwegera. Iryo ni ijambo ry'Imana. Zaburi ni ya 30, umurongo wa 3 kugeza ku wa 6, hanyuma tukajya ku murongo wa 12 kugeza ku wa 13. Ndakurata Uhoraho kuko wampaye kwegura umutwe. Uhoraho Mana yanjye naragutakiye maze urankiza. Uhoraho wanzamuye ikuzimu maze ungarurira kure nenda gupfa. Nimucurangire Uhoraho mwebwe abayoboke be, mumwogeze muririmba ubutungane bwe, kuko uburakari bwe butamara akanya, naho ubutoneshe bwe bugahoraho iteka. Ijoro ryose riba amarira gusa, ariko igitondo kigatangaza impundu z'ibyishimo. Nuko amaganya yanjye uherako uyahindura imbyino. Ikigunira nari nambaye simbuza imyenda y'ibirori. Niyo mpamvu umutima wanjye uzakuririmba ubudatuza. Uhoraho Mana yanjye nzagusingiza iteka ryose. Ndakurata
uhoraho kuko wampaye kwegura umutwe. Isomo rya gatanu turasanga mu gitabo cy'umuhanuzi Izayi, umutwe wa 55, umurongo wa mbere kugeza ku wa 11. Yemwe abafite inyota, nimugane ku mazi. Niyo mwaba mudafite feza, nimuze mwese. Nimusabe ingano zo kurya ku buntu, nimuze kandi munywe amata na divayi, nta feza, nta n'ubwishyu. Kuki mwatagaguza feza zanyu ku biribwa bitari ibyo, n'imari yanyu mukayitanga ku bidashobora kubahaza? Nimutege amatwi rero, munyumve kandi murye ikiri icyiza. Murongere ibyishimo byanyu mu biribwa bihiye. Nimutege amatwi, nimusange, mwumve maze muzabeho. Nzagirana namwe isezerano rizahoraho, nzabakomereza ibyiza nasezeranije Dawudi. Dore naramugize umuhamya mu miryango yose, aba umutware n'umutegetsi w'amahanga. Nawe ihanga utazi uzarihamagara, n'ihanga ritigeze rikumenya rizakwirukira, ku mpamvu y'Uhoraho ari we Mana yawe, no kubera Nyir'utagatifu wa Israheli waguhaye ikuzo rye. Nimushakashake Uhoraho igihe agishobora kubonwa, nimumwiyambaze igihe akiri bugufi. Umugome nareke inzira ze, n'umugiranabi areke ibitekerezo bye. Nagarukire Uhoraho, uzamwereka impuhwe ze, ahindukirire Imana ikenutse ku mbabazi. Kandi ni koko ibitekerezo byanyu si byo byanjye, n'inzira zanjye si zo zanyu. Uwo ni Uhoraho ubivuze. Nk'uko ijuru ryisumbuye cyane ku isi, ni nako inzira zanjye zisumbuye kure y'izanyu, n'ibitekerezo byanjye bigasumba ibyanyu. Nanone kandi nk'uko imvura y'urubura bimanuka ku ijuru ntibisubireyo bitabobereje ubutaka, bitabumejejeho imyaka kandi ngo buyikuze, ngo bihe umubibyi imbuto n'ifunguro rimutunga, ni nako ijambo risohotse mu munwa wanjye ritangarukaho amaramasa, ritarangije ugushaka kwanjye ngo risohoze icyo naritumye. Iryo ni ijambo ry'Imana. Indirimbo mu gitabo cy'umuhanuzi Izayi, umutwe wa 12, umurongo wa 2 kugeza ku wa 4, hanyuma umurongo wa 5 kugeza ku wa 6. Muzavoma amazi ku isoko y'agakiza mwishimye. Dore Imana umukiza wanjye ndamwiringira kandi singira ubwoba, kuko imbaraga zanjye n'indirimbo yanjye ari Uhoraho, niwe wambereye agakiza. Nimushimire Uhoraho, murate izina rye, nimwamamaze ibikorwa bye mu mahanga. Nimubisubiremo muti izina rye ni ikirangirire. Nimuririmbe Uhoraho, kuko yakoze ibintu by'agatangaza.
kandi mu byamamaze munsi hose. Rangurura ijwi uvuze impundu wowe utuye Isiyoni, kuko nyir'ubutagatifu wa Israheli utuye iwawe rwagati ari igihangange. Muzavoma amazi ku masoko y'agakiza mwishimye. Isomo rya gatandatu turarisanga mu gitabo cya Baruki, umutwe wa gatatu, umurongo wa cyenda kugeza ku wa cumi na gatanu, hanyuma tugafata umurongo wa mirongo itatu na kabiri kugeza ku wa mirongo itatu n'umunani, hanyuma tukajya ku mutwe wa kane, umurongo wa mbere kugeza ku wa kane. Israheli, umva amategeko atanga ubuzima. Tega amatwi kugira ngo umenye gushishoza. Bite se Israheli, ni kuki uba mu gihugu cy'abanzi ukaba ariho usazira mu gihugu cy'abanyamahanga? Dore wahumanyije we, dore wahumanyije wegera intumbi, none urabarirwa mu bajya ikuzimu. Wabitewe n'uko waciye ukubiri n'isomo ry'ubuhanga. Iyo uza gukurikiza inzira y'Imana, uba uriho mu mahoro adashira. Ngaho siganuza ahari ubushishozi, imbaraga n'ubumenyi, kugira ngo umenye ahari ukuramba n'ubugingo, naho urumuri rw'amaso n'amahoro biherereye. Ariko se, ninde wabonye aho ubuhanga butuye akinjira mu bubiko bwabwo? Nyamara nyir'umuremyi bwose arabuzi. Yarabucengeye abikesheje ubwenge bwe, we waremye isi ngo ibe iteka ryose, akayikwizaho inyamaswa n'amatungo y'amoko yose, we wohereza maze rukagenda. Yaruhamagara rukamwumvira rudagadwa, inyenyeri zikamurikira mu myanya yazo zishimye. Yazihamagara zikitaba zigira ziti, turi hano. Zinejejwe no kumurikira uwaziremye. Uwo niwe Mana yacu, kandi nta n'undi wagereranywa nawe. Yaciye inzira zose ziganisha ku bumenyi, azereka Yakobo umuhungu we na Israheli inkoramutima ye. Nuko bwigaragaza butyo ku isi butura mu bantu. Ubuhanga ni igitabo cy'amabwiriza y'Imana, bukaba n'itegeko rizahoraho iteka. Ababwiziritseho bose bazaronka ubugingo, naho ababucaho bazapfe nabi. Yakobo, garuka ubwakire, ugendere mu nzira izakugeza ku mucyo, ukurikiwe n'urumuri rwabwo. Wigira undi wegurira ikuzo ryawe, cyangwa ngo ibyiza warazwe ubigabize igihugu cy'abanyamahanga. Turahirwa twebwe Abayisraheli, kuko twahishuriwe igishimisha Imana. Iryo ni ijambo ry'Imana. Zaburi ni ya
iteka ryose. Ibyo Uhoraho yemeje ni amanyakuri, byose biba bitunganye. Bikwiriye kwifuzwa kurusha zahabu, kurusha ikirundo cya zahabu iyunguruye. Biryohereye kurusha ubuki, kurusha ubuki bw'umushongi bukiva mu kinyagu. Nyagasani, ni wowe ufite amagambo y'ubugingo bw'iteka. Isomo rya karindwi turarisanga mu gitabo cy'umuhanuzi Ezekiyeli, umutwe wa 36, umurongo wa 16 kugeza ku wa 17 a, hanyuma tukajya ku murongo wa 18 kugeza ku murongo wa 28. Uhoraho ambwirira ijambo ati, mwana w'umuntu, abo mu muryango wa Israheli bari batuye igihugu cyabo bacyandurishije imyifatire yabo n'ibikorwa bibi byabo. None rero ngiye kubamariraho uburakari bwanjye, mbaryoza amaraso bamennye mu gihugu kimwe n'ibigirwamana bacyandurishije. Nabatatanyirije mu mahanga, mbakwiza imishwaro mu bindi bihugu. Nabaciriye urubanza nkurikije imyifatire yabo n'ibikorwa byabo. Umuryango wanjye wagiye mu mahanga, ugezeyo wandavuza izina ryanjye ritagatifu, bituma babataramiraho bavuga ngo, uyu ni umuryango w'Uhoraho, ariko bavuye mu gihugu cye. Nyamara nagiriye izina ryanjye ritagatifu, ari ryo umuryango wa Israheli wandavurishije mu mahanga wajemo. Ngaho rero bwira umuryango wa Israheli uti, dore uko Uhoraho avuze, ibyo byose singe bigirira umuryango wa Israheli, ahubwo ndagirira izina ryanjye ritagatifu mwandavuje mu mahanga mwajemo. Nzakuza izina ryanjye ry'ikirangirire mwandavurije muri ayo mahanga, uwo ni Nyagasani ubivuze. Maze amahanga azamenye ko ndi Uhoraho, nimara kugaragariza muri mwe ubutungane bwanjye babyibirebera n'amaso yabo. Nzabavana mu mahanga mbakorakoranye mbavane mu bindi bihugu, maze nzabagarure ku butaka bwanyu. Nzabuhagiza amazi asukuye, maze mube abasukure. Mbahanagureho ubwandu bwanyu bwose, muce ukubiri n'ibigirwamana byanyu byose. Nzabaha umutima mushya, mbashyiremo n'umwuka mushya. Mu mubiri wanyu nzakuramo umutima w'ibuye, nshyiremo umutima wumva. Nzabuzuzamo umwuka wanjye, mbatere gukurikiza amategeko yanjye, mwubahirize amabwiriza yanjye. Muzatura igihugu nahaye abakurambere ya banyu, mumbere umuryango, nanjye mbe Imana yanyu. Iryo ni ijambo ry'Imana. Zaburi ni ya 51, umurongo wa 12 kugeza ku murongo wa 15, hanyuma tugafata umurongo wa 18 kugeza ku murongo wa 19. Mana yanjye, ndemamo umutima mushya.
Mana yanjye ndemamo umutima usukuye, maze umvugururemo ibitekerezo biboneye. Ntunyirukane ngo unte kure yawe, cyangwa ngo unkuremo umwuka wawe uzira inenge. Ahubwo mpa kwishimira ko nakijijwe, kandi unkomezemo umutima wuje ineza. Abagome nzabatoza inzira yawe, n'abanyabyaha bakugarukire. Igitambo cyanjye si cyo ushaka, naho nagutura igitwikwa nticyakunezeza. Ahubwo igitambo Imana ishima ni umutima washengutse. Mana yanjye, ntuzirengagize umutima washegeshwe kandi wihana. Mana yanjye, ndemamo umutima mushya. Ibaruwa Pawulo Mutagatifu intumwa yandikiye Abaroma. Umutwe wa gatandatu, umurongo wa gatatu kugeza kuwa cumi na rimwe. Bavandimwe, ntimuzi se ko twe twese ababatijwe muri Kristo Yesu ari mu rupfu rwe twabatirijwemo? Koko rero, ku bwa batisimu twahambanywe na we mu rupfu rwe, kugira ngo uko Kristo yazuwe mu bapfuye n'ikuzo rya Data, bityo natwe tugendere mu bugingo bushya. Niba koko twarabaye umwe na we dusangiye urupfu rwe, ni nako bizagenda no mu izuka. Tumenye neza ko muntu w'igisazira twari we kera yabambanywe na we, kugira ngo umubiri w'icyaha utsiratizwe, bityo twoye kuzongera ukundi kuba abagaragu b'icyaha. Kuko upfuye aba ahanaguweho icyaha. Niba rero twarapfanye na Kristo, twemera ko na none tuzabaho hamwe na we. Tuzi ko Kristo yazutse mu bapfuye, akaba atazongera gupfa ukundi. Urupfu rukaba rutakimufiteho ububasha. Kuko igihe apfuye, yapfuye ku cyaha rimwe rizima. Naho kubariho abereyeho Imana. Bityo namwe mumenye ko ubwanyu mwapfuye ku cyaha, mukaba mubereyeho Imana muri Kristo Yesu. Iryo ni ijambo ry'Imana. Zaburi ni ijana na cumi n'umunani, umurongo wa mbere, hanyuma tukajya ku murongo wa kane, tugafata umurongo wa cumi na gatandatu kugeza ku wa cumi na karindwi, hanyuma tukajya ku murongo wa makumyabiri na kabiri kugeza ku wa makumyabiri na gatatu. Ivanjiri Ntagatifu
turayisanga muri Matayo umutwe wa 28 umurongo wa mbere kugeza ku wa 10. Isabato irangiye ku wa mbere wayo mu museso, Maria Magdalena na Maria wundi basindukira kumva. Ubwo isi ihinda umushyitsi mwinshi, umumarayika wa nyagasani amanuka mu ijuru aregera, ahirika ibuye aryicara hejuru. Yari ameze nk'umurabyo, umwambaro we wera nk'izuba. Abarinzi bamurabutswe bakuka umutima, maze bamera nk'abapfuye. Ariko wa mumarayika araterura abwira abagore ati, mwebweho mwitinya, nzi ko mushaka Yesu wabambwe ku musaraba. Ntari hano, yazutse nk'uko yari yabivuze. Nimuze mwirebere aho yari arambitse. None rero nimugende mwihuta mubwire abigishwa be ko yazutse kandi ko agiye kubatanga mu Galileya, niho muzamubonera. Ngibyo nari mfite kubabwira. Ubwo abagore bava kumva bafite ubwoba buvanze n'ibyishimo byinshi, bihutira kubwira abigishwa be iyo nkuru. Nibwo Yesu ahuye nabo ati, mugire amahoro. Baramwegera, bahobera ibirenge bye, bamupfukamye imbere. Nuko Yesu arababwira ati, mwitinya, ahubwo nimugende mubwire abavandimwe banjye bajye mu Galileya, niho basambonera. Iyo ni ivanjiri ntagatifu. Bavandimwe namwe nshuti nkunda, nimugire amahoro ya Kristu. Yesu Kristu yazutse, aleluya, aleluya, aleluya. Nukuri Yesu Kristu yazutse, aleluya, aleluya, aleluya. Uyu munsi amasomo yabaye maremare cyane, nta kintu kirekire mvugaho, ariko reka dusangire ibyishimo bya Pasika. Nimugire Pasika nziza. Yesu yazutse, nukuri yazutse. Yesu ntagipfa, Yesu yaje kudukura mu rupfu rw'icyaha. Yesu yaje kudukura mu rupfu rw'ikibi. Yesu yaje kudukura mu rupfu rw'ubugingo buhoraho. Yatuzaniye umukiro, yatuzaniye ibyishimo, yatuzaniye urumuri, yatuzaniye ubugingo buhoraho. Aleluya, aleluya, aleluya. Kristu Yesu yazutse. Pasika nziza kuri mwese. Mukomeze muryoherwe na Pasika. Ibyishimo bya Kristu Yesu wazutse bibasabe, bibasendere, kandi mubironkeremo ibyiza byose. Imana ni izuri ibyanyu byose byapfuye, ibyiza byapfuye, ibyiza mwanyazwe, ibyiza mwabujijwe, kandi mwari mufite uburenganzira. Kristu Yesu wazutse nazura ibyo byose, maze namwe muhinduke bashya. Nge nawe uyu munsi duhinduke bashya muri Kristu Yesu. Ibyishimo bya Pasika bikomeze bidusendere, kandi bitubere imbaraga, bitubere urumuri, bitubere intwaro twitwaza umunsi ku munsi. Mbega inyota, inyota yo kongera kuririmba aleluya uyu munsi. Aleluya, aleluya, aleluya. Kristo.
data na mwana na roho mutagatifu nkuko bisanzwe iteka nibubahwe n'ubu n'iteka ryose amen Yesu ndakwizera Yesu ndakwizera Bikira Maria mubyeyi wa Yesu